kandi Neva yarabivuze president Neva ngo twirwanaho ngiye aba yaritandukanye ngo na M23 tiwumva kuko bigiye gusa ngiye aba yaritandukanye ngo na M23 ngahasigaye ngo ibindi byose ngo yo bibafasha ushaka kudufashe ntaco turahe tugusaba ntaco tukugomba rwose ngo icifuzo ciwe nuko dutandukane nabikise karabakongomani b'abatutsi bene wacu nabo hebapfa sibo watangiriye mu kwicuri uri muri noro bakakwirukana bakakugeza hano ugeze ugasura ukabona ko ibyo bitagikunze niwe ukaza kwisha abo mu minembo ukabishira iwabo nabwo tukaba twahagukuye n'ubu ngubu ukaba uhaye we organize kandi musubire wongera ugaruke ngibyo adufasha twebwe ari umusahado twagusabye turifashije turishoboye dufite ingabo zishoboye twabakuyeho ibikoresho bizarwana igihe kirekire twabakuyeho imbunda zihagije zanyuze abarundi zirabuze mu minembwe. Reka twongere tubasuhuza kandi tubahe ikaze. Uyu munsi turi kuri tariki 10 z'ukwezi kwa munani umwaka w'ibihumbi 2026. Iyi ni ya saha tubagezaho amakuru abarimo kuvugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko ku murongo urugamba niyo twibanda cyane muri aya masaha. Ibintu byahinduye isura, ibintu byahinduye ishusho, urugamba rwakomeye cyane hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tuje kubabwira ko generale bita Namutaga, uyu nguyu akaba ari mu bwoko bw'abapfurero, uyu nguyu akaba yarangije kwitaba Imana. Tuje kubabwira ko ingabo za Nyatura zigera muri 20, aba basirikare 20 ba Nyatura n'abazarendo abangaba barangije kwiyunga kuri AFC M23, bakaba bari kumwe n'umu koloneli akaba ariwe ubashoreye biyunze kuri 23. Hanyuma tuje kubabwira ko amagambo asesereza ari mu rwango, ari mu bubeshi, ari mu bugambanyi amaze gutangazwa n'uwo bita Neva, nyuma yuko ashinjwa impfu nyinshi cyane yishe abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge. Uyu mugabo Neva yagize icyo atangaza, turaza kugaruka ku magambo Neva yavuze. Turaza kubabwira ko kandi AFC M23 yandikiye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese yibarwa yabandikiye iravuga iki? Ibi ngibi ndetse n'ibindi ntababwiye ndaje byose tubigarukeho tubive imuzi n'imuzingo. Reka mbasabe kugira ngo munyemerere mbageze operation y'umugabo bita generale autoproclamé Namutaga. Uyu generale Namutaga ni umugenerale ukomoka hariya muri Uvira, by'umwihariko bikavuga ko avuka ahantu bita i Remera, ariko akaba yarakuriye hariya muri turiya duce twa za Uvira. Uyu generale Namutaga akaba yari umusirikare uri hariya muri turiya duce twa za Uvira, ndetse akaba yarari kumwe n'abasirikare be benshi batandukanye, ari nawe warushinzwe gukontorora uriya mujyi wa Uvira mu rwego rw'abazarendo afatanyije n'uwo bita Fieka Aduyi. Aba bombi nibo bari bashinzwe kugenzura umutekano hariya muri turiya duce twa za Uvira, ari muri Uvira indani, ari no mu nkengero zawo. Namutaga n'uwo bita Fieka Aduyi nibo bari bashinzwe kugira gute kugenzura uriya mujyi. Ku munsi w'ejo umugabo bita Namutaga yagiye gusenga avuye mu misa kuri katedrale ya Uvira, araza bajya mu kabare n'abandi bari kumwe. Bagezeyo habamo gushamirana. Habayemo gushamirana, umugabo bita Namutaga ashamirana n'uwo bita Chief Escort we. Uwo Chief Escort we ashaka kurasa umugabo bita Namutaga. Namutaga aramuhunga, yinjira mu cyumba ajya munsi y'igitanda. Chief Escort we arasa mu cyumba ntiyabasha kumufatisha, ariko Namutaga aza kuva ngaho munsi y'igitanda, araza bicara aho barimo bagira gute, aho barimo banywera. Yewe Namutaga bamuca n'amande, bamuca amande, agura ijerekani, akajerekani ka kanyanga niyo barimo banywa. Arangije Namutaga agira ngo biyunze. Nyuma yaho wa mu Chief Escort we yasohotse hanze. Chief Escort nawe aba afite mu escort waho ngaho. Chief Escort wa generale nawe aba afite escort aho ngaho. Noneho wa Chief Escort we ahamagaye escort we aramubwira ati nzanira imbunda. Amuzanira imbunda, yahise arasa umugabo bita Namutaga. Yamurashe mu nda ndetse arongera amurasa n'iki n'amaguru. Namutaga bahise bamwihutana bamujyana mu bitaro bya Uvira.
bamugejeje hariya muri Uvira na Mutaga babona ko ubuzima bwe burimo bugenda bujya mu kaga, nibwo bahise bahamagaza icyo bita ambulance cyangwa se imbangukiragutabara. Bamaze guhamagaza imbangukiragutabara na Mutaga aragenda, bamushize muri ya modoka bamwerekeje mu gihugu cy'u Burundi kujya kuvurirwayo. Na Mutaga yaje kugwa mu nzira mu masaha yo mu masaa 4 za nijoro, nibwo umugabo bita na Mutaga yaje kwitaba Imana. Uyu na Mutaga, General na Mutaga, uyu witabye Imana akaba yari generale autoproclamé, yari generale autoproclamé. General autoproclamé ni umuntu wiyambitse ipeti, ni umuntu wiyambitse ipeti muri bari abazarendo. Gusa abazarendo benshi cyangwa se abayobozi b'abazarendo barimo baragenda bapfa impfu nyinshi zitandukanye. By'umwihariko twagiye tubona umuzarendo bita Yakutumba, kugeza n'ubu ngubu umurambo utarabasha kugaragara ngo tumenye ko yashinguwe, ariko bigaragara amakuru amwe yatubwira ko Yakutumba yapfuye, andi makuru akavuga ko Yakutumba amaze igihe kirekire ari muri koma. Yewe mu minsi yashize twanababwiye ko Yakutumba umurambo we nako Yakutumba bamukuye mu bitaro barimo bamuvuriramo bya Tanganyika, bamujyana muri hospital ya gisirikare, abariho bamuvurira kubera ko babonaga aho ngaho ko ashobora kugira gute, ashobora kwitaba Imana. Ayo namakuru tugenda dukura hariya muri kiriya gihugu cy'u Burundi. Gusa kugeza aya masaha umugabo bita Yakutumba we ntabwo turamenya nimba hari nimba atakiriho, ariko amakuru amahirwe twayako Yakutumba atakibaho. Arashobora kuba yarapfuye kubera ko yarakuriye abazalendo, bahise bashiraho undi wamusimbuye uriya bita General autoproclamé Makanake. Iriya parti politique ye APLC bahise nabo baramusimbuje, bamusimbuza uwo bitarinda, niwe wamusimbuye kugeza ubu ngubu. Umugabo bita Yakutumba nawe ubuzima bwe birashobora kuba buri mu kaga cyangwa se nawe yararangije kwitaba Imana. Gusa iyo hapfuye umugenerale nkuriya ntabwo bazahita batangaza ngo bavuge ngo hapfuye generale, babanza kubihisha kugira ngo abasirikare cyangwa se bari ku rugamba badakomeza gucika intege. Ibi ngibi akaba ari byo bibaye kuri mugenzi we bita Fieka Aduyi, akaba ari byo kandi byabaye kuri mugenzi we bita Ngoma Nzito, nawe utamerewe neza kugeza ubu ngubu, umerewe nabi cyane, uri muvurirwa ahantu mu ishyamba, atabasha kubona umutekano, ari ahantu mu mashyamba. Nubwo iki gihe imvura itaratangira kugwa, imvura nitangira kugwa atarakira byanga byakunda bizamugeraho ingaruka. Umugabo bita Ngoma Nzito nawe arimo aravurirwa muri turiya duce twa za Mirimba, ndetse nabo babanje kumubika ko yapfuye, ariko nyuma yaho twaje kumenya ko ahari. Abo ngabo ni abagenerale autoproclamé. Uwo Ngoma Nzito niwe wari wungirije uwo bita Yakutumba. Hanyuma noneho hakaba uriya bita Makanake, akaba ari nawe wari ufite umwanya wa kangahe wa gatatu muri wazalendo, ariko niwe wayisugira gute, niwe wayisuzamuka asimbura uwo bita Yakutumba. Hanyuma Ngoma Nzito abari wongereza, abari wungiriza uwo bita Makanake. Hanyuma uwo bita Fieka Aduyi akaba ari we ushinzwe force spéciale y'abazalendo, ikabishinzwe uwo bita generale Fieka Aduyi akaba ari we ubashinzwe. Hanyuma noneho Fieka Aduyi nawe akaba yari yungirijwe n'uyu generale bita na Mutaga. Abangaba nibo bagenerale bakomeye hariya muri coalition ya Kinshasa muri Kivu y'Amajyepfo, ni nabo barimo bahangana n'ingabo za M23 ndetse na Twirwaneho. Ese abagenerale babo barimo bakomeza gutakaza ubuzima, wazalendo baba bari mu marembera yuko bagiye kurangira gupfusha Yakutumba, Ngoma Nzito, ndetse ukongera ugapfusha n'uyu mugabo na Mutaga. Bivuga ko n'abandi bagenerale nabo barashobora kugira gute, barashobora kuzaraswa na FCM 23 Twirwaneho bakicwa. Ibi ngibi kandi bikaba byemezwa na bamwe mu baturage bari hariya muri kariya gace ka Uvira. Umuturage ngewe twavuganyeyo niwe wambwiye ayo makuru, nayamenye ngewe kare, ariko nanga kuyatangaza kubera ko nari ntarabona gihamya. Ariko nyuma yuko tuvuganye n'uwo muturage ambwira amakuru ko bimeze, nibwo twahise twemera ko uyu mugabo bita na Mutaga yagize gute, yitabye Imana. Yewe n'umurambo we twari kubereka amafoto, ariko urabizi ko ubu ngubu amabwiriza ya YouTube ntago yemerewe gushiraho imirambo ngo uyigaragaze, ariko abari kuri groupe yacu ya WhatsApp abo ngabo barashobora kubona umurambo we. Uko nguko niko bimeze kugeza aya masaha. Ikindi kandi abazalendo
benshi bahise batangira gusubiranamo kuva na Mutaga yapfa. Na Mutaga yapfuye generale autoproclame na Mutaga, bakimara kubona ko na Mutaga yapfuye byanga byakunda abazarendo barimo bararimbagurana hariya, abari ku ruhande rwa na Mutaga n'abari ku ruhande rwa Chief Escort we. Dore ko nguriya Chief Escort we yari yarabwiye na Mutaga ati nzakwica ari nje usigara uyoboye, kandi koko arashobora kumwica akaba ari we usigara uyoboye. Gusa nawe ntago tuzi ko biri bimuhire, arashobora nawe guhita yicwa, arashobora nawe guhita apfa byanga byakunda. Mu bigaragara arashobora guhita nawe agira gute guhita apfa cyangwa se agahita yicwa. Ibi ngibi nibyo birimo bigenda bibera hariya ku murongo muri Uvira. Tukiri hariya muri Uvira tubabwire ko n'undi umutekano ukomeje kuba mukeya muri Uvira. Abaturage benshi bahunze pe, abaturage bahunze muri Uvira berekeza mu duce turimo 23. Noneho byahinduye ishusho. Abasirikare abaturage bari muri Uvira barimo barahunga berekera mu duce turimo 23, barimo barekeza za Kamanyola, abandi barimo barerekeza mu bindi bice bitandukanye biyobowe na 23. Uburyo umutekano batarimo bawubonera mu ngabo zabo, ariko umutekano bakawushakira ahantu hari ingabo za AFC M23, kubera ko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abambari bazo bakomeje guhungabanya umutekano w'abaturage. Reka mbasabe munyemerere twinjire muri tuno duce twa za Masisi. Masisi ibintu ntago byoroshe, Masisi ibintu ntibimeze neza. Twababwira ngo uduce turimo tuberamo imirwano mu biganiro twabagejejeho kare mu duce twa za Kawere, Luki ndetse n'uduce twa Sanyakigano. Ariko noneho nyuma yuko AFC M23 ikubise abazarendo, FRDC, FDLR ikabakubita hababaza bagahunga abandi bakicwa, bamwe mu bazarendo bahisemo kwiyunga kuri AFC M23, bahisemo kwiyunga kuri AFC M23 twirwaneho. Kugeza ubu ngubu biyunze kuri AFC M23 twirwaneho. Ubu ngubu abasirikare bagera muri 20 bayobowe n'umukoloneli, aba bakaba barangije kwiyunga kuri AFC M23. Bayiyunzeho nyuma yuko AFC M23 isaba abazarendo, isaba na FRDC kwitandukanya n'igisirikare, kwitandukanya n'iyi mitwe yitwaje intwaro, bakaza bakiyunga kuri AFC M23. AFC M23 yo ikaba yari yiteguye guhita ibakira, yari yiteguye guhita ibakira rwose, kandi yayisigira gute koko yayisibakira, yabakiriye rwose kandi bakira neza. Kugeza ubu ngubu iyi mirwano iracyakomeje kabisa hariya muri turiya duce, nubwo hari abazarendo bamwe biyunze kuri AFC M23 bagera muri 20 barimo n'abakoloneli. Hari n'abandi benshi bakiza kwiyunga kuri 23. Bamwe baza kubera barangije gufatwa amatekwa, abandi baza kubera babuze iyo bahungira, abandi baza kubera bagoswe na AFC M23. Hari n'abandi baza kubera ko bamaze kubona ko bibeshe kwifatanya na wazarendo, kwifatanya na FDNB, kwifatanya na ba mayimayi benshi batandukanye, kwifatanya na FDLR, naco baranabizi ko ari icyaha. Ibi bigatuma abazarendo benshi bagenda basobanukirwa ukuri kubirimo bibera ku murongo w'urugamba, ukuri kubirimo bivugwa ku murongo w'urugamba. Ibi byose byatumye AFC M23 twirwaneho bahaguruka bose ngo barangize guhaguruka baza hehe, baza muri turiya duce kwiyunga kuri AFC M23. Ibi nibyo birimo bibera hariya muri turiya duce twa Masisi. Tukivara muri turiya duce twa Masisi, reka tugaruke kwibarwa yandikiwe umugabo bita Kisekedi, Felix Antoine Kisekedi. Yandikiwe ibarwa n'umugabo bita Nanga, aramwandikira amubwira ngo mu gihe twabasabye aba imfungwa zacu zirenga muri 700, ariko mukaba mwaraduhaye 15, nabo 15 mwaduhaye tugasanga harimo 3 tutigeze tubasaba. Tubandikiye iyi barwa tubasaba ko mwaduha urutonde rw'imfungwa zacu mufite, urutonde rw'imfungwa zacu mufite turarusaba ko mwagira gute mwaruduha. Hanyuma mwarangiza kuruduha mukatubwira n'igihe izo mfungwa zacu muzaziduha. Mu gihe mutaduha izi mfungwa zacu byanga byakunda ibyo twumvikanye mu masezerano ntago bizashirwa mu bikorwa. Iyi ngiyi akaba ari ibarwa ifunguye Corneille Nanga yandikiye uwo bita President Felix Antoine Kisekedi ndetse n'abandi bafatanyije. Ibi bikaba byatumye muri iki gitondo
ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bafatanyije na polisi, inzego z'umutekano bagiye binjira mu magereza menshi atandukanye. Barimo barinjira mu magereza menshi atandukanye bagira ngo barebe ko abo bantu bashobora kuba barimo, ariko turabizi ko hari abapfuye barimo benshi. Abenshi barapfuye bishwe n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu minsi yashize nibwo twababwiraga ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baheruka kwivugana Colonel Ruterera. Si Ruterera wenyine, hari n'abandi benshi bagize gute bapfuye kandi bishwe n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ngibi kandi kubera ibarwa banditse, Kongo byagaragaye ko Kongo ishaka kugira ngo irebe abo bantu ko bafite, itange raporo kuri FCM 23 ibabwire ko bafite abo bantu cyangwa se abo bantu batabafite. Ese niba abantu batabafite biragenda gute? Uko biri bugende nuko bagomba kugira gute, bagomba kugerageza uburyo bwari bwo bwose abo bantu bakabashakisha, bakababona, bakabaha urutonde rwabo bafite, abapfuye nabo bakagira gute, bakababika, kubera ko ntabwo baba bagize gute, ntabwo n'ubundi bazababona barapfuye. Kugira ngo amakimbirane ari hagati y'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no hagati ya Wazalendo no hagati ya M23, ayo makimbirane agomba kurangira ari uko bari abantu bagize gute, babarekuye. Ibi ngibi binagaragara kandi ko AFCM 23 na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo birashoboka ko mu yindi minsi bagiye kongera gusubira mu masezerano. Akaba ariyo mpamvu barimo bagenda bagenzura ibyashizwe mu bikorwa ndetse n'ibitarashizwe mu bikorwa. Ibi byatumye bamwe mu basirikari ba AFCM 23 natwirwaneho bababara cyane kuvuga ngo bategereje abasirikare babo cyangwa se abanyepolitiki babo bafunzwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakabaha abo batagize, abo batasabye. Ni ukuvuga ngo abo bazanye batasabye ni intasi, basanze ari intasi. Harimo intasi batatu banabafashe ubu ngubu bari mu maboko ya FCM 23, abandi 12 bari ku rutonde barabarekuye kugeza ubu ngubu. Reka mbasabe munyemerere njye ku ngingo y'umugabo bita Neva. Uyu mugabo bita Neva nyuma yuko yari arimo abazwa n'abanyamakuru bamubaza ngo ese bwana Neva uri mu bantu bica abo mu bwoko bw'abanyamurenge? Neva yahakanye, yaciye ijosi arakana, aravuga ngo ntabwo yica abo mu bwoko bw'abanyamurenge, ngo ahubwo ngo arabakunda, ngo akunda abanyamurenge, ngo niba ngo yaba yangaga abanyamurenge, ngo yaba yabicaga, ngo aba yarahereye mu bari mu Burundi, akirengagiza ko 2004 babisha hariya mu Gatumba, akirengagiza ko ejo bundi yageze hariya muri Minembwe yica abagore hariya za Kivumu, akirengagiza ko yageze hariya muri Minembwe yica abantu hariya muri duce twa za Mibonda, akirengagiza ko yageze hariya ku Ndondo za Bijombo yica abaturage bari bavuye guhaha. Inshuro 3 zose agenda batega. Akirengagiza ko drone ze arizo zamaze abanyamurenge, akirengagiza ko drone za abasirikare babo aribo batwitse imihana yose y'abanyamurenge, iriya za Karingi, za Gakenke, za Irundu, za Karongi, ari amazu yose yasenywe n'ingabo z'u Burundi. Akirengagiza ko ku imiko niho hari kayabo ikomeye cyane y'abarundi, uwo muhana nibo bawutwitse, nibo bari inka zari ziri muri uwo muhana, nibo bafashe imyaka yari yeze, ndavuga ibigori, bishimbo, ibyari biri mu mazu, ibyo byose barabifashe, baragenda ngo barangize bimwe bakabitwikira mu mazu, ibindi barabijyana barabirya. Ibi byose byagiye bikorwa n'ingabo z'iki cyangwa se n'igisirikare cy'u Burundi. Niba ari igisirikare cy'u Burundi cyakoze biriya, Neva arahakana ashingiye kuki? Arahakana ashingiye kuki? Niba avuga ngo ntago ngo ashaka kubica ngo yahera ngo kubari hariya mu gihugu cye, aho ntibahabiciye, azabaza uwo bita Agatorwa Rwasa bitangaje n'uwo bita Pasiteri Habimana, barani bo babitangaje bavuga ko bishe abo mu bwoko bw'abanyamurenge, kandi bavuga ko babishe barabigambiriye, barabiteguye. Ibyo ngibyo rwose Neva yavuze, aravuga nk'aho atazi birimo biba kandi ariwe uburimo kubikora. Biriya bwicanyi bwose burimo bukorerwa abanyamurenge, biriya byose turabizi ko Neva abiri inyuma n'uwo bita Felix Antoine Kisekedi, babiri inyuma rwose bashaka bakunamura inkota. Nabonye Colonel Rugabo, umuvugizi wa MRDP twirwaneho, yabigarutseho aravuga ati Neva ibyo urimo gukomeza kwivugishwa uvuga ngo ingabo zawe ntizava hariya muri Minembwe, uhakana ubwicanyi urimo ugenda ukorera abaturage, ati Neva ntabwo ibyo ngibi bishobora kugira gute, ntabwo bishobora kuzaguhira, byanga byakunda bwana Neva, ibi ngibi ntabwo bizagira gute, ntabwo bizaguhira, kubera ko ntabwo wakwica abaturage ngo nurangiza n'ingabo za FCM 23 twirwaneho bakureke.
ntabwo bakureka rwose, ntabwo bakureka. AFC M23 twirwaneho, bazakomeza barase ziriya ngabo z'u Burundi. Rugabo we yanatangaje, Colonel Rugabo aravuga ati tuzabashorera tubazane mpaka tubageze hehe, mpaka tubageze mu gihugu cyabo cy'u Burundi, tubambutse Lac Tanganyika bagende baje mu gihugu cyabo. Ibi byatangajwe n'umugabo bita Rugabo nyuma yo kumva amagambo umugabo bita Neva yari yamaze gutangaza. Gusa aya magambo Neva yatangaje ni amagambo ababaje, ni amagambo ahembera amacakubiri abo mu bwoko bw'abanyamurenge, atuma bakomeza kwishwa umusubirizo. Gusa kugeza aya masaha nuko umugabo bita Neva bira byose arimo akomeza gukora, ntabwo yakagombye kubikora nk'umuyobozi uyoboye Afrika yunze ubumwe. Yakagombye kunga abaturage ba Afrika bose akabaha akabunga bagakomeza kuba umwe, ariko we arimo aragenda biba amacakubiri mu baturage. Uko akomeza kugambanira abanyamurenge bakicwa, niko arimo agambanira n'abatutsi bo mu gihugu cy'u Burundi. Gusa amakuru nakagaruka, twemeye andi masaha turagaruka tubabwire uko bizaba bimeze. Amakuru nakagaruka. Ciao ciao. Imboni TV, imboni ya rubanda.